nitwa Bayiringire Emmanuel. Mwanabagenzi kulima. Kubagenzi moto bitransport yoroshye ubuzima cyane. Kuko iyo ukeneye kugera aho ugiye vuba utega moto. Ubundi burya urazize ikintu cyose ugomba gukora kuko burya buri kintu ugikora ugikunze haba hari amahirwe menshi yuko bigomba kuguhira. Gutwara moto utarabasha kugira ngo moto yitwe iyawe ibikwanditseho gusa wenda kubigaragara amaso kuba kubona iyibishatse yakira umwe ariko iyo yabyanze nayo. Ku bakora ikimotari iyo wabashije kugira amahirwe umukire mukarangizanya ukaba ufite moto yawe ntacyo bitwaye. Jashoboka yuko umuntu ushobora guhiga mu gitondo ukajya mu muhanda ugahiga amafaranga ukayabura ugahiga amafaranga ukayabura ugatanga saa tanu z'ijoro nta mafaranga babonye ariko n'ubundi ukabyuka za saa kumi n'imwe saa kumi n'ebyiri uzi yuko ugiye guhiga amafaranga kandi ugomba kuyabona. Iriya moto ubu ishaje nimara kuyishyura umubosi twarangizanyije bayandika ku mukobwa wanjye. Niyo nahindura imirimo ntabwo nzayigurisha nzayishyira hariya umukobwa wanjye azajya yireba avuga ati iyi ni moto ya papa.